twamaganye abantu bahohotera abana. Yes, Senderi turakwakira muri Sunday night nanone. Ya murakoze cyane. Aya ni amazi cyane ibyuya. Ya ni ibyuya ni swingizanye mu bafana banje mu gikorwa cyo kubwira abantu bakuru tubamagana abahohotera abana muri iyi minsi cyane cyane abana bato no gutanga message nk'uruhare rw'abahanzi mu kurwanya ihohoterwa rikorerwa mu cyaro mu ngo ndetse no mu mijyi ndetse message yacu ikagera mu by'ukuri mu mudugudu ariko mu gihugu cyose niyo mpamvu hano uri kumbona mpagaze muri Ngororero n'abafana bari mu ryagacu haraye cyabazi batemye ijoro naje nateze bisi ya mbere ya saa kumi n'imwe ariko Senderi ndagira ngo utumare amatsiko aho duhuriye hose abari mu mujyi wa Kigali habari mu ntara ubu usanga wisanga ni iki kibyishimo mu by'ukuri ni ugusenga cyane ikindi ni uburyo bwo guca bugufi imbere y'abafana banjye baba bakuze n'abato ndetse n'abatanyemera nabo nkabasanga bakabona ko ndi flexible uyu munsi bakwifashije mu ruhe rwego ni nk'umuhanzi uruhare rw'umuhanzi mu by'ukuri ukunzwe n'abaturage bakunzwe n'abaturage ndetse bo hasi niye message natanga ngira ngo ubunyana ukuntu abaturage bagiye mu ryagacu ariko wabonaga ko ngera hagati handi hashyushye nkakupa nkabanza gutanga message mbabwira uburyo twakamagana icyo gikorwa kibi cy'abantu batera abana bato bakiri bato murabona ko hari abantu benshi cyane ariko message iba yagiye akarere kose kahuye abaturage n'ibihumbi n'ibihumbi iyo message mu by'ukuri nkekana uruhare rw'abahanzi abari bo bose sigiye n'abandi iyo ni inshingano twihaye ku buryo iyo gahunda turi kuyikora biciye mu buhanzi ariko ibi biranabaha nk'abahanzi nyarwanda biranabaha nk'umukoro wo gukora indirimbo zagenewe ibikorwa nk'ibingibi ngenda ndazifite niyo mpamvu nyine ubonana naje hano nagiye mbaha indirimbo nyinshi hari n'indirimbo ngira ngo nshya wagiye wumva nshya zijyanye n'iyi gahunda iyo ni karite yanjye iyo ni karite mu by'ukuri ifite tugaruke ku kibanza baguhaye rero bugiye kuva mu mujyi wa Kigali uze kwibera Ngororero bampaye ikibanza Ngororero nishimye bampaye ikibanza hano hafi y'akarere bakimpaye iyi minsi ariko banyandikiye bwite bambwira ko noneho naza kugifata bampana nimero byose uzajya kubona icyangombwa cy'ubutaka ryawe ni vuba rwose n'igihe ugisigaje kugenda nkagaruka ugiteza ukakigurisha ugakoramo indirimbo nimba atari banga uzagikoresha iki mu by'ukuri impano ntawigurisha impano kirazira kugurisha impano wumvishe mu by'ukuri wumvishe wagurishe n'impano nta nubwo byemewe ni nk'uko wagurisha girinka ni nk'uko wagurisha isambu y'abandi ni ukuvuga ntabwo byemewe kugurisha impano ni nk'uko wafata inzu y'abatishoboye wahawe na leta ukayigurisha ntabwo iba ari iyawe burya na kado wahawe ntiwemerewe kuyigurisha ugikoresha iki cyo kibanza sasa abadukurikiye ngo bamenye ukuri mu by'ukuri Senderi bampaye ikibanza ni ikibanza cyashimishije ni gake nzambwe n'undi muhanzi wari ibyantu bakamuha ikibanza iyi ni karite mpawe na ngo bamuhaye imodoka ariko noneho imodoka itandukanye n'ikibanza imodoka iragwa nk'iyo nari mfite abonye ko yaguye ariko noneho ikibanza se kizagwa he kuvuga nahangaha uzagikoresha iki sasa uzacyatisha ntabwo nzacyatisha nzagerageza yuma ahavuye ikibanza hazava n'amafaranga nubake nk'abandi nimba ari hafi ubu twaza no kugisura nta kibazo ni hafi uciye inyuma y'akarere ku muhanda wa kabiri kuba waje mu ntara nk'ahangaha inkangururo kuki wasize b'abakobwa babyina mu buryo budasanzwe aha urumva birahenze buno buryo kubazana ntabwo urahenze niyo mpamvu naje nkizirika mbese uburyo bwo bw'amahayi kuririmba dusoza ndabona cya cyifuzo cyanyu cy'uko abantu bakoresha indirimbo zanyu bakagombye kubatumira mukaba ari mu bihibereye cyubahirijwe ntabwo kirakunda neza ngira ngo hari uturere tumwe na tumwe
nabandi barwiyemeza mirimo bakora abikorera bakiri gukoresha ibihangano byacu kuko twaritse ryatangazo babikoresha mu buryo butandukanye bo bakabona inyungu twe nazo tubona ahangaha natumiye ku ruhare rwanjye nk'umuhanzi ni ukuvuga nkeka ko ni imikoranire y'akarere ka Ngororero kampaye ubu buryo ariko n'abafatanya ibikorwa bakorana n'aka karere n'abateguye ibi bintu biri kubera hano bampamagaye ariko no kubera indirimbo zanjye zijyanye n'iyo message nteka ko mu gihe kizaza bazajya bamenya ko hari ibikorwa dufite bari kubikoresha ku buntu ariko babandi bo tuzabereka mu by'ukuri abamaze gufatwa tubatangarize live twinjiye mu rukiko tuzinjiramo vuba.